simvuze ngo bahorutanze amazi mpaka bamurekera ubu pasteri mutesi babo mwake pastor Fani babo mwake cyangwa runaka no nje ndi kuvuga gusanga abantu bakompani ufate mutesi abubwira sabana umushyiraha nanga murumva murareba uhorutanse nawo muzana ha bose nabashumba ufate mutesi na Fani bose nabashumba ufate runaka na runaka ubashyiraha bose nabashumba ufate Bishop Masengo na Bishop Gerard ufate Bishop Gerard ufate Bishop Brigitte Yesu ubashyiraho ngaho bose ni ba Bishop unyine urebe umwore rugi uri bugende ubona hagati na Michael ari hagati y'abantu nabana maze rero ibyo rero ni uko bavuga ibi yigondoye muri ho rukarakara ugakebuka ukareba nabi nawe wigenzure icyo ibigambo byawe erega ico yawe tuzi hano hanze hari ikintu gikomeye umva ntabwo nare kugucira urubanza hari ikintu gikomeye ntubura ko twivugiye gutya nta muntu uvuze ntabwo uvuze ngo RGB izako ibu pasteri runaka iburekeruye oya nje giye nkora comparison wenda y'abantu gutyo nyine hagati aho ngaho harimo abantu nawe ubona koko ko ari abapasta ariko batabimerita bakuye kubwako nanjye ubwanjye ndi ari nje ukambwira ati mwaba ba apotre hagati ya apotre yitwaza mutabazi apotre yongwe na apotre hari uwitwa niba ari arya yitwa apotre uwo nashaka ubugyunjuri na warahari apotre niba ari uruki abarahari ukambwira ati mwaba ba apotre tushaka kusigaza ama apotre babiri cyangwa umwe cyangwa batatu nuko rero abo kubera imbuto bera nzi na society izi ibone nahita avuga ati umva wowe uretse no kuba n'intumwa y'Imana yo mwijuru ntabwo no kuvuga nta nubwo waba intumwa y'abantu uretse no kugira intumwa y'Imana n'abantu nta muntu nakwizeza nkurikije uko nkubona ngo agutume nuko no kuba intumwa y'abantu yego barahari kandi nawe uri kutureba nubwo wakomanta cyangwa wavuga angere itandukanye n'iyacu ariko urabyemera ko hari abantu bakora ibintu bitukisha amatitre bitwa ngo bafite bigatuma n'andi mazima ajyaho igisuzuguriro ni nacyo rarike yavuze rero ari nacyo RGB ushobora kuziyetura ubonye yakoze kavuga ati uru rutonde rw'abapasteri Pastor Rutayisire Pastor Claude Pastor Abeli Pastor Juste Prophète Ezekiel, Prophète Mama Chante, Prophète Papa Bitangaza na Mama Bitangaza, Runaka na Runaka, Prophète Rineste, bavuye ku rutonde rw'abakozi b'Imana. Apotre Gitwaza, Masasu, Apotre Yongwe, Apotre Mutabazi, bavuye ku rutonde rw'abakozi b'Imana. Impamvu uri kubivugira hamwe. Kugira ngo atagira agatoki ngo namutunze agatoki mu bazirukano cyangwa bazasiga ariko namwe mwa bantu mwe muri kutureba nabo ubwabo namwe mukora urutonde rw'abantu mubona bakwiye kwamburwa inshingano burundu bakazivamo bagafata n'imazina uzi ko muri bo hari nabo ntatuma hari nabo ntagira intumwa zihene zanjye ihene noroshye nyine noro yageze turarya burushete ndumworozi w'ihene harimo abutagira abashumba b'ihene za noroye ukurikije uko ubaza hoya reka mvuge cyo kuvuga ihene intama z'amatungo arabo ntateze intama zanjye ngo bazuye inapani intama z'abantu intama nyine zo mu kiraro arabo ntazi mbize arabo ntakwizera ngo mbahe intama zanjye zo mu kiraro ngo bazishumbe tari umugisha w'Imana nk'ibisanzwe ndi kuzo Emmy turi kumwe muri uyu mwanya muri iki kiganiro ndashimira abantu bose bakoze subscribe barakoze cyane Imana ibe umugisha namwe mutarayikora muyikore tubane muri ibiganiro byacu bitandukanye birumvikana hanyuma dushimiye n'abayikoze wowe utanga inkunga yawe ugasharinga rero wabukoze cyane hanyuma rero aya makuru tugiye kugarukamo ni amakuru wari ukeneye kumva cyangwa se wari ukeneye kumenya Imana ibahe umugisha nge ndi kuzo Emmy nkorera ku musozi wa Media ariko noneho nibanda mu gisata cy'iyobokamana kwihumure TV rero ndashimira abantu bose turi kumwe muhabwa umugisha n'Imana ariko ntago ni njyenyine ndi kumwe na Joel w'iyobokamana TV n'ubundi ndetse n'iyobokamana.rwa turi kumwe ndahari cyane rwose kandi ijana ku ijana oya ndahari kuri gata
Umeze neza. Nako twaduherutse guhura na Joel mu kiganiro. Joel twigeze gukora ikiganiro twahuriyemo twembi. Kwari byishira. Icyo duherutse. Icyo duherutse. Imana yari kiga twigeze gukora ngiye nawe ntitwakirekura. Aryo cyavugaga? Cyavugaga kuri yongo. Noe nabonye Joel noe na yongo mwarakoranye ikiganiro uri kumugarura muri ADP. Ndaravuze nti ariko nabanje kumushaka kumwambura inshinga naranga nshaka kumwambura nti rero muri ADPR nta bapotere bahaba biragusaba ko winjira waciye bugufi arambwira ati niba nankoropesha toilette nzazikoropa ariko ndatashye ibyubahiro narabibonye ubuyobozi narayoboye ndatashye rwose ndabana karibu cyane rwose Nyarugenge biteguye kukwakira na yombi akongera gasubira mu cyumba cy'amasengero. Eh. Ntabwo rero ibyo bintu byashoboka cyangwa se byashoboka kimwe muri ibyo. Ubwo mwabigana ko mwarakoze icyo kigano ngiye na Joel twakoze byarangiye tutakirekuye. Ariko nyine cyarakasa mutwe. Ariko duherukanye ubwo twari muri studio zihumurevu mu minsi yashize. Natwe turi gukora ikigano cyo muri diocese yashyira. Eh, muri diocese yashyira. Ibyo byarangiye gute? Ntabwo birarangira. Ntabwo birarangira. Ntabwo se bamweguje cyangwa ari yeguje. Ntabwo bamweguje nta nubwo yiyeguje. Bitazamu acyari mu nshingano oya nyine ari mu gihano bamuhaye amezi nga niba ari atatu akaba aragasaba amukoze ntabyo ishaka kuvuga kuri diyoseze yashyira twamenye ko nawe ariyo Joel ashobora kuba yaragiyeho akavaho abonye aho biherereye hanyuma tukayihagarika ibyo nabyo bitanga umusaruro mu kanya nabonye yari ku ikiganiro cyo kwa Minyoni uriya mugabo muri Ayaroni uriya mugabo yaravangiwe yigize umuheza nguni abo bintu byose abakozi b'Imana bose bakomeye kugira arye hiti abita abasatanike kandi afite ukuntu avuga ugira ngo ibintu ari kuvuga ni ukuri nyine yigize ubutagatifu ukagira ngo ni petit frère Jésus cyangwa ngo abana n'Imana mu ijuru wenda akajya twibira y'amabanga yakayazana nanga abantu nanga ari abantu babaheza nguni nshaho mbanga kure rega umuheza nguni ni umuntu ufite ubwenge bwinshi buri umuntu udafite ubwenge bwinshi ntabwo umuheza nguni nyine nibyo niba uguheza ngo niba ubwo ari bwo bwenge wenda buvugwa simbizi ariko ntabwo abantu bose ari abasatanike kabisa mbonye ariko mbyemera ese umuntu wese uzamutse wese ngo ni umusatanike kuba avuze ko kabanda se ngo navuye muri Nigeria ngo avuye mu myuka y'abasatanike ngiye kubana nabo ngo Joel kabanda hanyuma se ko nabonye ejo bundi murare n'abitakubise ngo byuzure cyane iyo myuka yakoze iki hari igihe mujyamo n'ababeshyera da bakaba bikoresherezwa n'Imana ibintu bisanzwe n'abantu bagashaka kubafata nk'abantu bakabonye bagafashe bagashaka ubu nanjye ngafashe bahita bavuga ko mvuye kuzima mbonye amafaranga bitunguranye nka parika vigo hariya ndavuga ati emise bura ntago muzi ko sigaye akorana n'imbaraga zikuzima n'ubu yikira ibejo kirega cyurebe barahita bakujyana ikuzima ubwo rero ibyo ngibyo byose uko byakagenze nuko byakabaye ni amakuru amaze iminsi atambuka bivugwa nyine hano muri gospel cyangwa mwiyobokamana hano hanze ndetse n'abakozi b'Imana sinzi urabona Teresor amaze gutanga ubuhamya ngo rwajyaga yitwaza urumogi muri True Promise akajya kuri stage yeah, abantu bamubona siririmba simba ariko ndumwe nari abantu mbona barunywashe ariko ndumwe bari gusimbuka ngo bari gusirimba reka bakivuruguta bakagira ute nkavuga nti hano bararunywa ati bano bantu iyo atari urumugiro uri kubakoresha ni umwuka w'Imana nawo mwinshi abantu banyumve neza simbuze ko umwuka w'Imana aba mucyanda akaba mwinshi ntabwo nshatse kuvuga ko abantu basirimba ari aba bakoreshwa n'imyuka mibi nako banywa urumogi tubihereye ku buhamya bitangiye bamwe muri bo ni Teresor wabwitangiye kandi mwe ni pasteur ariko ni byiza gutanga ubuhamya ni byiza twese gese sinagiye mbubaha nubwo hatari mu bwuru mugi wenda ariko warananiranye ubwo bansohora mu ntuze mu banyuza mu idirishya ngo nasomanye Joel yobokamana we yarasomanye bamunyuza mu idirishya babaza Imana ngo icyumba cy'amasengesho banga gusenga banga ko nsenga umwe ati tumusore uyu mukecuru umwe yabazaga ati tiniko tumusohore cyangwa dusengane undi mungu ni ngo ngo musohore ngo ubwo ni Imana isubije none kazi Imana yamba ati ikuna ibintu bipo
Okay, wowe dukurikiye muri uyu mwanya urogosha cyangwa urasuka. Kimwe muri ibyo bize kugufasha kumenya icyo gukora abo bakabana n'imbaraga z'umwijima ntago tubazi cyane ko nta nuwaza mukwereka ngo aze guha n'ibimenyetso azavuga ati runaka duherutse guhurirayo niba hana baho ariko ubukene mfite ngiye niba hana ari ntajyayo ndankizana amafaranga ikuzimu ntizaraba ubundi se hariyo mugana ugira ngo abantu nibajyayo bajyaho ukene buri Kigali urabona ukuntu bungana bajyayo ariko ahubwo ntaho niba mu yindi si tutazi ababikoresha abantu bari kutwumva bari kwisekera kubera ko baravuga ati ntimuzi ibyo murimo kandi koko ntizumva tuzi ibyo turimo niba bajyayo babizi abatajyayo tukaba tutabizi urumva se nyine turi ko turavuga amakuru tutazi ariko avugwa he hano hanze kuko tuba tuvuze ngo ribu nayo itangiye kubita itoroshi mu nsengero nigira abatumishi kubitaho igipimo ugasanga banyoye umujyi bari kubwiriza barunyoye ubwo nawe tubone twakira kese ziza ubundi se uri kubikeka hari abantu babwiriza nkabona bararunyoye ntibari kuyikoresha kandi nkabona si umwuka w'imana uri kubakoresha ukabona barunyoye nkabona bari mu kirere cyo hejuru ku buryo uvuga ati bashyizemo akantu byanze bikunze ibyo rero nabyo urumva birimo biravugwa ariko uzarebe cyane nk'abaririmbyi bano baririmbyi uburyo ubona bafashe stage n'imbaraga bari gukoresha hari igihe uvuga uti bano bantu niba atari umwuka w'imana koko harimo akantu tu harimo akantu kari kubazamura ibicu noneho ngo bikarangira natwe turi hasi ngo dufashijwe yafashwa ryanyu naryo ntago even n'abapasiteri bamwe na bamwe babwiriza yes rero nakiriye Joel umeze neza ngende umuntu w'imana uguwe neza ushima imana kandi ukinyura mu idirishya umunsi ukomeye mu idirishya wapi ntabwo banyuzamo umunsi wamaze kumenya icyo ushaka ariko uretse ko nta nubwo bakigira ubu uzaba umuntu wanyuza mu idirishya ntakubira icyo ese umunsi ntihirwa bakubita hasi ntibaze ko bakubita hasi ni nka biriya byo byamusohore oyabira ni kimwe kuko umuntu wakubita uzarebe kwa kabana abarimo abazimu bari kumukuramo abazimu kwa Julienne nabo bamaze iminsi bikubita hasi muri gresi rumu barago baba barimo abazimu abarimo arabakuramo abazimu ntabwo mbyemera nonese kuki hari umuntu ugwa ku wa kabiri no ku wa gatatu no ku wa kane akagwa abo bazimu baba bagenda bagarukira n'aba nane baze nk'umukobwa aramukunze uri umusore akagwa nawe nabange itwaye niyo wagiye niba ukobwa bari samudi turi ku wa gatanu uyu munsi ntabwo nawe nkimurongo akivuruguta ariko bahita bakubwira ko ariwe ukiza ahubwo ariwe wajyana kuko arakiza ariko njye mbona abapasiteri mani badatura abantu hasi aribo bari simati mani seriyasi zinkubeshya ibintu byo guturagura abantu hasi ngo nta madeca biriya bintu mbona bisuzuguza yaba ari ubikora yaba ari ababikorerwa nta cyubahiro kibirimo pe kandi noneho ushobora kwibaza ukaba se bano bantu wenda k'umushumba wa mbere wenda k'umushumba mu gihe yamaze mbere hose atabaturaga abo niho bahaje abantu barimo abazimu muri iyi minsi kombere bitabaga iyo mivumije ubu nyine ibi bintu by'imana bidacanga canze ku buryo nyine sinzi birancanga nta byinshi nshaka kuvuga ntagira uwo niteranya nawe iteranya nawe ariko nka karuvuga kuri Jean Luc unasomye titire y'inkuru yawe wavuze ko ari umuyobe kandi afite ibyari kurwanya nawe njye impamvu rero mvuga yuko ari umuyobe ni uko nta mukozi w'imana n'umwe yemera bose kuko njye impamvu nashatse kwanga kumujajinga umunsi nabonye ari gushyiraho kariya ka videwo kuko minyona ari kwa ntuza bakayanja mu Bugande yari mu Uganda afata amavuta agakora ku bantu bakagwa kandi nta bintu byo kugura byanze ntubyemeye ubwo nyine aho ngaho nsigara mfite akabazo nkibaza se kutamwemeye kandi ibintu yamaze iminsi ari kujyajingaho nawe utabyemera ni gute washatse kumwita umuyobe ntabwo ibintu yajajinze si ukutamwemera sibyo ariko gufata sibyo kuriwe abantu bose bakomeye b'abakozi b'imana ababwiriza butumwa beza b'ijambo ry'imana abantu bose bafite abantu benshi babayobotse
kuri bo ntabwo bakorera imana bakorera bakorana na satani niko bavuga niko bavuga ndi ntabwo afaga ite ariko nawe afite facte yerekana nyine buretse katuje kuri sheneye kuko niba ushaka dukora ikiganiro kirimo kuri kandi n'abantu wenda bakatwumva bakumva ko nta muntu tuba tuje kwibasira bajye batwumva neza kape ariko nyine cyano yitwa Iron TV sibyo rebitambona yiri iriho gitwaza urumva ubwo nyine ari gukuta iriho kayanja minyone urumva ndareba nkatambona yiri nkazingahe zose zirimo zirakwita akoze imana zose unakinye amapatrick gitwaza Christophe urumva uremberere bose bahuza n'umubare wa 335 iyi ngiyi gitwaza tujuru Bishop Bosco hano Masasu Masasu Rugagi Inosa Rugamba Betesida Adeperi Rutayisire Pastor Emma Ntambara Julienne Kabanda aba bose ubwo na Pastor Isaiah Adeperi gitwaza na Masasu n'ubundi bakaza abo bose nabavuga Rutayisire yitwaza Minyone Erineste abo bose nabari kuzamuka abo bantu bose ukuri ko babona ku batambonegiri izi nkuru nta kindi zivuga abanyabavuze zivuga ko ari abasatanike niba umukunda ubugingo mutega amatwi aba bantu uko ari babiri mu bitondere ni Mutesi na Theogene urumva mbese muri make muri gospel niwe wenyine ufite ukuri nyine kuko mu byukuri bantu mudukurikiye kandi mumbwize ukuri namwe ntibazajye babagira abaheza nguni n'aba ngo baze kubabeshya namwe mubyemere uru rutonde rw'aba bakozi b'imana bose uko uyu mugabo avuga ko ngo ari abasatanike nawe ni kubyemera mu byukuri gitwaza Minyone Julienne Kabanda Erineste Bishop Rugamba Masengo Antoine Rutayisire Masasu Mutesi Theogene abantu bose ndabakoroda bashiraho nyina yera mu byukuri pe ubu nyine ngo kubera byavuzwe n'uriya mugabo ngo uzi byahishuwe ngo wabisobanukiwe ubivuga yikunka batayikanka butura ngo ubivuga ngo ari seriye ngo cyane ngo yerekana ko afitiye ngo murimo w'Imana gahinda ngo ni Imana gahinda yewe itoro rifite nyiraryo ni Kristo waritsindiye n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora kandi riri mu ibanga rikomeye umuntu wese uzaza kwiriza reka rerekana ngo afitiye impuhwe ngo itorero ry'Imana koko emi tuvugisha ukuri wenda nayanjye da nubona abantu bamenyereye ngo konzi ngo kuvugira abakozi b'Imana nawe koko urabyemera ko uru rutonde rw'aba bantu mu by'ukuri bose ni abakozi ba Satani byarangira izina ry'Imana ridafite imbaraga byarangira umurimo w'Imana utagikorwa byarangira abantu b'Imana bose barashize byarangira umuntu w'Imana usigaye ari umwe wenyine ari we niwe wenyine ubwo wabuhari twese turi ibicupuri ubwo nyine abandi bakoze imana bose ni ibicupuri ubwo nyine bari ko tuvuga afite urusengero arya ariya ngo rugendana mu mashini no mu ikoti urumva oya emi nge abantu bajye batwumva neza pe kuko nyine tubyemere gutyo ko namwe barabashuka rega abantu mbona bayoboka reka bagacurangwa rwose wanamuvugaho gatoya abantu ati wowe ubwo aravangi ikintu kimba umuntu aravangirwa abashuke namwe muvangirwe koko mukurikire by'igihiriri abantu bamaze kuyayuka reka nibwire sinzi ikibazo abantu bafite wa reka nyine mbisobanuye gutya abantu benshi bamaze kuyayuka kuko nujya kura muri commentaires ze uzasanga abantu benshi bamwapreshi umvara bavuga ko ibyo avuga ari ukuri nujya kwa Minyoni usanga abantu benshi bari kuvuga bati mushumba wacu icyo ngengera ni kimwe ngo Yesu we niyumiwe nta Yesu se yabona umwanya wo kumirwa Yesu we yarumiwe nangize ngo vuze Imana oya Yesu Yesu abareba akaba se iri rya torero napfiri ko wagi ko ziko napfiri ntama izihene zageze mu site ariko ni hene yarazipfiri oya nyine hene z'abantu ntabwo yazipfiriye oya ntabwo ari abazima bari bake nyine iburyo bwe hazaba intama
yego imbere inyibumoso abihene ihene zizaba zaratoranijwe muri babandi yapfiriye binangi bakambuga kumva ubutumwa ah herezo ryiza ry'ihene rizabaho nyine ntaryo kereke zizihana zikajya mu nama mumenye ko igihe kigeze rega itoro riri hafi gutaha ngiye ibintu mbibabwira buri munsi hanyuma rero soje gusa icyo tuba turi kuvuga ahangaha wenda ngana ku musozo waka kantu ngo waka kantu kugira ngo twinjire mu nkuru yacu nyirizine icyo tuba turi kuvuga hano ariko imana ishimwe we utarana kavuga yego iminsi bagowe yararangiye iminsi bambariye yararangiye ngiye ngo nange kubukiriho haleluya badubwiye kuzasabira imbabazi mu bitaro ntago wagiyeyo ntaho nagiye badubwiye kuzafungwa imana yarakurinze ntiwafunzwe nakuzaba byose byagomba kuba kuri 25 urupfu z'ukwa 12 yari bavuze ati arihana nako araza gusaba imbabazi n'ibyanga kuri abikore mbere ya 25 kuko 25 atabikora azapfa ejo nabone nabonye bakoroza ikiganiro na TCA ndavuga nti Imana ishimwe yarabarokoye nawe yarabivuze havuga ati bambariye iminsi barayimpa ndavuga nti si wowe wenyine bayibariye n'ababihakanye nanjye barayimbariye ati nari gupfa mbere ya abantu sinakasa reka mabwire mwa bantu zibwe rero mwirwa musenga ngo ibyo mwahanuye ngo bidusorewe ariko mbabwiza ukuri mushaka indi diri umujya mope ndempe ndakubwiza ukuri diri yo guhanura ni muyihorere kabisa kuko ibyiza mwaduhanure ntabyo twabonye ibibi mwahanuye byirwa bibi ubuhanuzi bwanyu rero fake none urumva nibyo rero nkubwira icyo tuba turi kuvugira babari iki abari kugira ngo byibuze hagira nk'umuntu umwe warusinzirijwe n'ibyo abona cyangwa n'abo yayobotse ukango kavata ariko uyu mugabo ko araye rero ni mugani ibi bintu avuga nawe n'umuhanuzi ati kuko nibyo aba bantu bose bakorera satani abari ko mbyemera mbyizere nk'ukuri nyine bose n'abakozi ba satani koko mu by'ukuri ntabwo nawe uribaza wenda akagaruka kubera abonye ikiganiro nicyo tuba tugabije twebwe tuba dushaka ko twababera impamvu yo guhinduka ariko ntabwo twebwe kubahindura burundu cyangwa kubashyiramo imyumvire uko tubyumva twe turi abanyamakuru ni uko byumva nanjye ni uko byumva twabonye inkuru juste ni ukuri kuyo mu ijuru ntituziranye si mu rwanyu ubu n'ejo mwabona twicaye turi gukorana ikiganiro niko meze ariko njyewe hari umuntu avuga ibintu nkabona yarengereye paraporo y'uburyo njye mbyumva abantu bose abigisha abeza b'ijambo ry'imana abantu bakunda bose agafata ngo bose ngo ni abasatanike oya tujye tureka kuba abaheza nguni niba umuntu ari gushaka hiti ku mazina y'abantu ayishaka mu bundi buryo ariko areka kugenda abantu bose abita ngo ni abakozi ba satani nose niwe mukozi w'imana uriho wenyine ese ubundi umukozi w'imana muzima yirirwa asebya abandi rega niyo baba ari abasatanike uzi ko kubera kurwana ishyaka ry'ubumana ku rwego rwo kudatukisha izina ry'imana mu gihugu cyangwa no ku isi ushobora no kubabikira ibanga ukabibabwira ni bogisi ahubwo aho kugira ngo ujye ugenda ubateza abantu kuri social media ngo ni abasatanike ubwo iyo ndirimbo yo yubahisha imana koko urumva uri gukora umurimo w'imana mu by'ukuri uwo ni umurimo w'imana nanjye mbavuga mbabaze n'abadukurikiye mwese uwo ni umurimo w'imana koko icyo ni ikindi cya kabiri ngiye nibaza nshaka no kubabaza icyo nibaza nonaha kwanza abanza nyumva uri kuranyumva ese ubu nonaha tuvugana nta bapaseri barimo barakora ibyaha banyuguta nk'amazi imana ntiri kubabona irababona irabyihoreye ntifite aho izabanika ngo mukore ibyo byose nkabihorera mwibwira ko nkanywe ariko umunsi nzabibahanira mbashyire ku karubanda ibyo mutinya bibagezeho tugiye kubona amakesi menshi simbivuze ndi mu kiganiro nonaha y'abapaseri bagiye kwanikwa ukarubanda n'abahanuzi n'abaprofeti ariko singe ubigizemo uruhare sinawe ubigizemo uruhare turindiriye abahamagaye ari izabigiramo uruhare apana twebwe kuko barayimenyeye barakabya ibyo ntabwo bitureba joweri rero ubu tugire dutya noneho twinjire muri RGB murabizi inkundura yabaye yo kureba amadini n'amatorero yujuje ibyangombwa basanga menshi ntabyujuje barayafunga bamaze kuyafunga andi barayafungura hari harabonye ibyangombwa barayafungurira ayandi bayakuraho burundu barayasiba niko byagenze yego urakoze cyane noneho uyu munsi aho ibintu bigeze uranyumva yego nuko abakristo benshi
navuganye n'umukristo umwe wo muri ADPR Gatsibo ejo bundi ngiye bafite amakuru anga atari ko mwatubarije amakuru tukamenya aho bigeze ese iminsi migru tuzahirira ko hafunze abandi batese ko badusabye amafaranga ngo twuzuze ibisabwa tukaba twaratanze bikuzura akanunu ko kudufungurira kageze abandi batese ko nta kintu bigeze batubaza ngo badufungurire ibintu meze gute ese no heri nubunane tuzabirira mu gasozi ese bari kudutekerezaho reka abakristo mbabwije kuri rero ibintu byasubiwe amazi ntakiri yayandi leta y'u Rwanda ni leta y'ubumwe kandi irebera umuturage w'uburikano kose cyamugirira umumaro imwe na imwe ari ubwo dusara na leta kandi ari inyungu zacu twewe ubwacu urikunyumva leta mu miyoborere yayo mwiza yararebye isanga hari insengero zikwiye kuva mu kavuyo na kajagari niko byagenze mu by'ukuri abantu benshi bafungiwe rero mukomeze mwihangane kuko nta kindi mwakora aha leta biri kubarebera ibyiza sibyo hari abapaseri benshi hano hanze urumva bafite uburyo bakozemo ibintu bamaze gukoramo ibintu urumva babikora mu buryo bwabo ariko butandukanye n'imiyoborere myiza y'igihugu cyacu kandi biragaragara ko imiyoborere myiza y'igihugu cyacu hano yatuvanye nayo tugejeje niyo mpamvu mbabwira ngo bakristu murimo muribaza uko muzaterana mu minsi mikuru no gusimbukira ahantu hari insengero zanyu zifunguye cyangwa ukabona hari umuhuje ukajyayo cyangwa se ugaserebrira mu rugo niba batari abafungurira mutegereze nta kundi ibyo bintu ntacyo bitwaye ariko hagati ahangaha imiyoborere myiza ya leta RGB kirango ntabwo uyu munsi ntabwo bashobora kwicara kubera impamvu imwe so makuru mfite rero ngira ngo nakire Joweli adusangizeho gato abapasteri benshi mwamenye hano muri Kigali cyangwa mu Rwanda aba ku ma social media aba bishop abantu bafite amatitire yose ajyanye n'iyobokamana hafashwe ingamba ko bagiye kubambura amazina yabo y'amatitire ntago nzi icyo bashingira hari ntabwo ari bose hari ni inkuru iri kuvugwa hano hanze kandi ihereye kuri iyi nkuru ndibuze ko babwiye yuko nkuko mwabonye RGB hari abantu iherutse kwambura ubuzima gatozi bw'amatora ikayasesa burundu mu Rwanda ni nako yamaze kuvumbura yuko hari bamwe mu bakozi b'Imana cyangwa mu biyita abakozi b'Imana bihaye amatitre yaba apotre yaba bishop yaba pasteri yaba profete bashobora kuba bagiye kuyamburwa ayo matitre bitewe nuko bayakoresha nabi cyangwa bayitwaza bagakora amahano muri rubanda ejo bundi ku itariki hari ku itariki ya gatatu urumva kwa 12 yego none tariki ya gatatu kuboza 2024 ku cyicaro gikuru cy'itorero rya Anglikani ry'u Rwanda kiri Kibagabaga habera inama y'ubuyobozi bw'inama ya RIC ni Rwanda Interreligious Council cyangwa n'ihuriro nyine ry'amadini niri yanuze iri hejuru nyine yoboye ibintu by'amadini n'amatorero ni ihuriro ry'impuzamiryango ihuriweho n'amadini n'amatorero na Kiliziya Gatolika mu Rwanda sibyo inama yayobowe n'umuyobozi wayo Archbishop Dr. Rambanda umwepiskopi mukuru w'itorero rya Anglikani mu Rwanda ni nawe uyoboye rika nyine uru rwego bimwe mu by'inama yizeho ikanabitangaho umuronko harimo ibi bikurikira ikibazo cy'inyigisho z'ubuyobe cyo ni kimwe ikibazo cy'ahantu hasengerwa hadakwiye harimo ubuvumo mu misozi n'ahandi ikibazo cy'abiyita abahanuzi ikibazo cy'amazina n'inyito z'abayobozi b'amadini n'amatorero aho usanga umuntu atangira gukora ugasanga yihaye inyito titre n'ibindi bigenda byangiza isura y'iyobokamana mu gihugu cyacu abagize inama y'ubuyobozi bihaye umukoro wo gusesengura ibi bibazo bigashyirwa mu nyandiko zizaganirwaho mu gihe cya vuba kugira ngo hatangwe imironko izagenderwaho mu nama izahuza abayobozi b'amadini n'amatorero na Kiliziya iteganijwe kuba mu gihe cya vuba hagati aho hemejwe ko amadini n'amatorero atangira kwamagana abayiyitirira bagakwirakwiza inyigisho z'ibinyoma bitwaje itorero cyangwa idini runaka cyangwa inyito z'inzego z'ubuyobozi
Mm-hmm. Ibi bigakorwa hibutswa ko buri torero idini na kiliziya byemewe mu Rwanda rifite umuvugizi waryo kandi ku butumwa bwose ryashaka gutambutsa bafite inzira bwanyuramo. Abari mu nama bongeye kwibutswa ubutumwa bukubiye muri Musanze Declaration yabaye ku itariki ya 11 Kamena 2014 aho buri torero idini na kiliziya biyemeje kugira uruhare mukuba ku bumwe nubwiyunge ubu ni na Maria baye imbere bw'abanyarwanda niyo bari bari kubibutsi iyi declaration yabereye Musanze nyenda ndabyibuka bikorewe Kigali tariki ya 3/12/2024 bisinywaho cyangwa bishyirwaho umukono na Rick Bishop Dr. Rurambanda umuyobozi mukuru wa Rick sasa rero iyi nama yabaye yuru rwego rw'amadini n'amatorero bakiyiga kuri ibi bintu bafite gahunda yo kubi gusaba muri RGB kigo kimiyoborere yego ko hari abantu bahawe amatitre amwe namwe yaba pastor bishop aba apotre babikoresha nabi cyangwa babyihaye ku ngufu batigeze babitorerwa bakabigurirwa bakabigurira amafaranga yego bato ko bazwa nkuko bafashe amwe mu madini babonaga ku mpamvu z'imikorere cyangwa z'uburyo nyine butandukanye bakayaka ubuzima gatozo ari nako bamwe babaka aya mazina bakoresha nabi bakabidekarara kugira bigira agaciro kandi nubundi uretse na mbere y'iyi nama mbona ibyo bintu bizabanye nari narigeze bibwira umuntu nabandi kandi ntubona kibano abantu rwa bibita ba potere ahugiye hose ngo dora potere runaka go pastor runaka bishop runaka profete runaka hari igihe uzabona ba aya mazina areti yaku yahinze mikayakura ariko biraza gufasha umuntu wese uyafite atabimerita we ya usiye no kubimerita afite siege n'usanu yicaye abarizwa afite office ijyanye n'ibyo bintu akora nyine tu ndagurugero yego urutonde rw'abapasteri bagiye kuzirukanwa no kwambuga inshingano zabo n'aba bishop n'abahanuzi n'aba pasteri reka nkubwire ko byanze bikunze ibi birashirwa mu bikorwa vuba reka nkwereke ujya kumva ngo bishop runaka ukibaza uyu bishop afite itorero uyu bishop afite urusengero afite abakristo se bangaye babarizwa hehese wese agira adresse yarangiza akadagira ngo ngo nda aposto runaka ukamubaza uri aposto wahe ni ibiki ubwiriza ni ibiki pastor ubwiriza ni bandi ubwiriza bari hehe muri kamere ye icyambere aba bantu kizaba kubwira bagira kamere irutwa ni abapagani niyo agiye kugusubiza agusubiza gutuka nashaka guca bugufi ngo agusubize nk'umupaseri nashaka guca bugufi ngo agusubize nk'umushumba cyangwa aposto nyine cyangwa bishop agusubiza mu bitutsi urugero ni wowe kende ari kundi hey yitwa ngo ni pastor yirewa hano kuri kamera aratukana kuruti abashumba bamwe bo mu nka hasi mu yitwa apostle yitwa bishop mana we ngo arimo na ba bishop ngo na ba apostle wajya kumureba none sinzi bikaye mu yigeze aza rimwe akajya babaza ngo ninde wakugiza apostle uzumva igisubizo musubiza ninde wakugiza pasteri wumva igisubizo agusubiza uzahamagare bishop mubaze hari bishop umwe naringiye kumuvuga naringiye kumuvuga oya kumuvuga ngewe ariko ukuntu umeze nge ibintu nzi numva mfite ukuri urabona reka nkwereke reka nguhe urugero fata apostle Gitwaza ngo ni intumwa y'Imana Gitwaza yego nurangiza ufate apotre yongwa urumva bose ngo ni intumwa z'Imana okay ufate ayongwa cyangwa mutabazi apotre mutabazi ufate Gitwaza intumwa y'Imana umwicaranye na apotre nyine ubashyire ku ntebe imwe na yongwe na mutabazi bose ni intumwa zitumwe kuri bande se uhitubonira harimo umworera oya abantu mu nyumve neza no baragi abantu mu nyumve neza muje mumfatira iyo ntebe urumva eh Gitwaza yicaye aha eh
Yongwe Mutabazi hano hagati Yongwe Yongwe hano urumva bose ni ntumwa Bishop Gerard nawe Zimana Fata Bishop Masengo Fideli hano Professeur Ego si Bishop Ego nyine nibyo ni kugubwira Ufate Bishop Gerard hariya Bishop Rugamba hirya Ufate Rugamba mushire hirya Sawa bose naba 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 Bishop naba Bishop Aha no kuri pe uretse icyo kintu nikitanaba ndakiteze no kuri kwimana ngo reka kandi bantu mukurikirira yoboka mana nihumure mukumve neza rwose ukata ku ruhande ukata hano ku ruhande ngo dore ni pasteur fata pasta Antoine Rutayisire umwicaze hano ufate pasta Claude umwicaze aha nga se oya tuvugisha ukuri Fata passagiste. Yego fata jiste umwicaza. Iruhande. Yego. Ufate pasta iri wuhe wundira. Pasta Beri. Ufate pasta. Pasta. Ndabwire mwese. Ufate pasta Joel papa bitangaza. Umwicaza. Nabandi. Ufate pasta Isaïe Ndayizeye. Eh. Wade pe. Fata yego nawe umwicaza hangaha. Ufate pasta Wambaje Manueli. Umwicaza abicare kuri table imwe y'abapasite fata prophète Ernest sibyo ufate na no muhanu na mama chance ubicaze hamwe nta muri abo kugira ntiteranya ndabaza sha inkuru tuyisoreza ntawe mvuze ngo RGB izakuba pasteur Rutayisire ngo ibwake runaka ngo isigaze Claude cyangwa ibwake Claude isigaze Rutayisire ariko mu byukuri hagati yabo ugenda ubona harimo umwohorera munini pe ukibwa kuko ari umuntu ubona kase uyu ni pasteur koko just ukabona izina ry'ubu pasteur ariharabitse ari nacyo rika yavuze ukabona aharabitse izina ry'abantu bitwa pasteur bose arabandagaje ukuvuga ati uyu pa uyu muntu niyo mpamvu mwatumye iyoboka mana abantu bari tondagira uyu muntu bakarisiga umwanda ni pasteur urabizi ko hanura ibintu nibisohore na amafuto hanura uraje wise profe fata pasta hurutanse mazimaka umushyira ufate uzane pasta umutesi eh mukoga wawe amwicaze iruhande ufate pasta fani amwicaze iruhande mane hagi harimo imyorera hagi harimo imyorera hari ibintu bidahuye ibintu ubona ukabona mu byukuri ewana bije wikwe guca makara bose bi Wari ukuntu bakwiye kubinyungura urukundo. Ukabona biri bisa. Ikibazo cyabo, ikimenyetso kizaba kubwira. Ubu hari abari butegura ibiganiro. Kubera ko twavuze. Oya ngiracyo. Naga icyo kibazo. Ndimo natanga ibimenyetso. Nge naratimbye. Naga ikibazo cyo gutimba. Ndimo natanga ibimenyetso. Hari umuntu mvuze nabi. Bizakubwira itandukaniro ry'aba bantu n'ababihamagariwe. Sibyo? Niyo umubajije ngo ko kuri pasteur. Aragutuka waranyimitse nge ntabwo ndi gutinya ibigano bakora ahoze ni ikibazo none ko nta numuntu mvuze simvuze ngo ho rutanze amazi mpaka bamurekera u pasteur mutese babo umwake pastor Fani babo umwake cyangwa runaka no nge ndi kuvuga gusanga abantu bakompare ufate mutesi abubwira sabana umushyiraha nanga murumva murareba ho rutanze nawo muzana ha bose n'abashumba ufate mutesi na Fani bose n'abashumba Ufate runaka na runaka ubashyiraha bose nabashumba ufate Bishop Masengo na Bishop Gerard ufate Bishop Gerard ufate Bishop Brigitte Yesu ubashyiraho ngaho bose ni ba Bishop unyine urebe umwore rugi uri bugenda ubona hagati na Michael ari hagati y'abantu nabandi maze rero ibyo rero ni uko bavuga ibyigondoye muri ho rukarakara ugakebuka kareba nabi nawe wigenzure icyo ibigambo byawe erega imico yawe tuze hano hanze hari ikintu gikomeye umva ntabwo nare kugucirira urubanza hari ikintu gikomeye ntubura ko twivugiye gutya nta muntu mvuze ntabwo mvuze ngo RGB izako ibu pasteur runaka iburekeruye oya nje giye nkora comparison wenda y'abantu gutyo nyine hagati aho ngaho harimo abantu nawe ubona koko ko ari aba pasteur ariko batabimerita bakuye kubwako nanjye ubwanjye ndi ari nje ukambwira ati mwaba ba apotre hagati ya apotre yitwaza mutabazi apotre yongwe na apotre hari uwitwa niba ari harya yitwa apotre uwo nashaka ubugyunjuri na warahari apotre
apote niba ari uruki abarahari ara apote ukambwa ati mwaba apote ntoshaka kusigaza ama apote babiri cyangwa umwe cyangwa batatu nuko rero abo kubera imbuto bera nzi na society zibone nahita avuga ati umva wowe uretse no kuba n'intumwa y'Imana yo mwiju ntugwe no kuvuga nta nubwo waba intumwa y'abantu uretse no kugira intumwa y'Imana n'abantu nta muntu nakwizeza nkurikije uko nkubona ngo agutume nukwiye no kuba intumwa y'abantu yego barahari kandi nawe uri kutureba nubwo wakomanta cyangwa uvuga angle itandukanye n'iyacu ariko urabyemera ko hari abantu bakora ibintu bitukisha amatitre bitwa ngo bafite bigatuma nandi mazima ajya higisuzuguriro ni nacyo rarike yavuze rero ari nacyo RGB ushobora kuziyetura uvubonye yakoze kavuga ati uru rutonde rw'abapasteri pastor Rutayisire pastor Claude pastor Abeli pastor Juste prophète Ezekiel prophète Mama Chance prophète Papa Bitangaza na Mama Bitangaza runaka na runaka prophète Ineste bavuye ku rutonde rw'abakozi b'Imana apotre Gitwaza Masasu apotre Yongwe apotre Mutabazi bavuye ku rutonde rw'abakozi b'Imana impamvu uri kubivugira hamwe kugira ngo atagira agatoki ngo namutunze agatoki mu bazirukano cyangwa bazasiga ariko namwe mwa bantu mwe muri kutureba nabo ubwabo namwe mukora urutonde namwe mukora urutonde rw'abantu mubona bakuye kwamburwa inshingano burundu bakazivamo bagafata n'imazina uziko muri bo nuko hari nabo ntatuma hari nabo ntagira intumwa zihene zanje ihene noroke Nyine noro yageze turarya burushete. Ndumworozi wihene. Eh. Harimo abutagira abashumba. Harabo ntagira abashumba bihene. Za noroye. Ukurikije uko baza. Eh hoya reka mvuge cyo kuvuga ihene. Intama z'amatungo. Harabo ntateze intama zanje ngo bazuyo. Inapani intama z'abantu. Intama nyine zo mu kiraro. Zo mu kiraro. Harabo ntazihambize. Harabo ntakwizera ngo mbahe intama zanje zo mu kiraro ngo bazishumbe. Babazibera umushumba. Urakijije. Rero ibi bintu bizaba kuvuga se ko waraba wagiyushigikira ariko se bite byawo ibyo ni byiza kubashigikira se ubundi se harabo uko bavuga ko rabo ngigikira se ese ndiga kubikubaza kandi bizi ko rabo washigikiranga na bande se abo nyine bari kubivanga vanga oya ntabo oya ntabwo makana ko ntabashigikiye kereka niba udakora itangazamakuru utaryemera none se ubundi muri abo ngabo ndi kuvuga hari n'umwe utariceye kuyoboka mana cyokoze nyirubwo uri ku numusubiza ibyo urabanza ubaze ngo kuki utabemera none ukaba urabaza yani harekane kubikubaza n'uyu yabikubaza cyangwa nawe wabyibaza oya twebwe icyo ndi kubivugira nje mpereye ku itangazo rya Rick rya ry'uyu muryango gaste bavuga ati hari n'abantu bafite amatitre atuma agayisha ikitwa iyobokamana mu muryango nyine ubwinjye nangiye kubivugira n'abadukurikiye babyumve nawe ubwawe ukurikije ubumenyi bwawe ufite ugakurikiza experience n'umwuka w'Imana uri muri wowe ntiharabubona udakwiye gukomeza kwakira kuyobokamana batanahaheruka batazanagaruka batanahaheruka batazanagaruka kabisa ako niko nashaka kumva ibyo rero ugurantujisha ibyo ni ibintu byumvika turafata sostene apotre sostene uzane yongwe hariya nawe ngo nawe nyine na apotre uzane runaka shapa hari ibintu ubona ukabona nyine biratandukanye kabisa okay iki ya nyuma nkubaza jowe nubwo ntari mfite gahunda yo kukubaza ntago uri umutumirwa ubona abapaseri ibizaba bo bazabyakira tugiye ku musozo w'ikiganiro batabyakira bizaba bibatunguye se ko Imana yabibateguje Imana avuze ko igiye kunyuza umweyo ukomeye cyane muri gospel yo mu Rwanda nge ndabizi ibyo bi. Urenda uvuga se ko batazabyakira ibiri kubabaho byo ntibari kubyakira. Nose utekereza ko ibyo bikomeye kurusha ibiri kubabaho. Kandi benshi bamaze gufungura insengero. Kuzifungura ziri he? Nyine nibyo nkubwira bamaze kwiyakira da. Ibyo uvuga nibyo. None se urumva icyo gikomeye kurusha gufungirwa urusengero. None se ubundi izina ryo arwo ryandikwa mu byangombwa byabo ku buryo leta izavanga ibasibye ibisebyo mu byangombwa byabo ntabwo izaba ni ukumenyesha gusa bagakora urwo rutonde uza yitirira iryo zina
bakavuga baturi muri abeshya ntago ari izina ryawe nkuko nangi umunsi natangira ngo nitwa pastor ari buriya rero hari ari ikintu utazi uziko none hari tiso itangazo ikavuga ati Joeli Emi runaka na runaka na runaka ntabwo bemeye kuba abanyamakuru bakora itangazo makuru mu iki gihugu cy'u Rwanda bitewe namakosa ya naya naya nabakoze ndakubwiza ukuri ntabwo iyo ngiye gukora ikiganiro leta intiza mikoro cyangwa ngo intize aho nkorera na internet ntayimo ariko ibyo bintu ntangaruka byangiraho ahubwo saba kongera kuri kora no wakabimenye leta ihagurutse kuvuga ati apotre gitwaza potre yongwe apotre sostene apotre runaka runaka na runaka na runaka guhera none habitewe n'imyitwarire yanyu izina ryanyu yatumye igikuba gicika muri rubanda mujijisha mwigisha igisho z'ubuyobe mugira gutya na gutya cyangwa bigenda gutya mukora makosa ya naya ya naya none hare tudekaraye ko iyo titre y'ukuri ntumwa y'Imana ikuweho utazongera kuyitwa niyo baba Kristo bawe basigara bayikwita ariko yabi Na agora que isso vai. Deite, e jogo que gira o baixo. Vai ouvir o guaiz. É jogo no mude. É o jogo que muda a curva muka rangira. O primeiro, curva que engo bundi sabia bat coarich. Error. Vita chibat coaras. Nia o abjit coa. Ali com o abjit coa hein de chibuk. Na agora, na hanu eu avuga o. Os quando eu já zan tu tava ti nirka pastel irunak. Ei, a tu nias o zikurigo no todo. Kwa pastori leta utari exageration z'amazina abantu bihaye ubona bakoresha nabi bigatuma izina ry'Imana rijya igitutsi kuburyo ko kubona ibyo bintu byaba wenda rega nta nubwo ndi kuhamya ngo harajibi kuko ngo igiye kubikora nta wabintumye nje nahereye kuri tangazo rya arike kana makuru nakuruye make ahantu nyine yizewe hano nuko icyo kintu kiri muri proposal zishobora kwigwa nubwo ntari umutumirwa ngiye kugusubiza ubona bidakwiye mu byukuri rega ngusubize ejo bundi hari umusirikare icyangugu wari wanguye arasinda abona bidahagije nyine agiye gukora amahano asubira mu kigo yambara uniform azana imbunda arabarasa bose ntari mu rukiko ubu yego uzi impamvu ari mu rukiko ibyaha ari kurego harimo no kuba ibyo ashinzwe izina afite ry'umurimo akora yararikoresheje ni mu nyungu ze cyangwa nabi uze bwite nyine nabi ntago ari neza ni nabi icyo nshatse kuvuga ni kimwe uyu munsi abandi basirikare bari kubigisha discipline babaha turashingira kuri uyu nguyu ibyo urubanza rugiye kuzamukatira muranyumva uyu munsi tubonye umupolisi hano ku muhanda ntago turi bumugereranye n'umuhinzi uvuye guhinga ntago turi bumugereranye n'undi muntu uraho wambaye uniform w'umunyeshuri uri kwiga bivuze iki umwenda w'umuntu cyangwa icyo umuntu yambaye icyo umuntu akora akwiye gusa nacyo yego akaba mwizo nshingano z'icyo kintu urumva urugero nguha icyo nshaka kukubwira ni kimwe rero pastel unkurikiye ushinzwe iki ugwana ndabanza menye ngo pastel ashinzwe icyo ubundi ni izina rusange ni izina risanzwe ni bwite cyangwa ni izina ry'umurimo runaka bishop apostle profete n'andi mazina menshi arenzeyo ntazi mushinzwe iki icyambere kugira ngo usubize neza yego pasteri niba ari izina ry'umurimo akora agomba kuba afite urusengero rw'abantu ashumbye n'umushumba yego ni umushumba si umushumba si uba wa bishop na ba apostle bose icyo nshatse kukubwira ni kimwe niba uzi neza ko uyu munsi utari pastor wahindutse umunyamakuru yego nibyo uvuga ndabyo uzi pastor bazikwambura ntabwo ari izawe uri uranyumva niba uzi kuri pastor cyangwa uri bishop ukaba uri umushizi w'isoni wiguzana utukana n'andi hantu utukana n'ibimenyetso bya uri ubushizi bw'isoni babikwambure bakugira inshinzi yo ku muhanda ibyo si ibintu byumvikana ibyo tubirangize kwe kujya muri rwinshi ahubwo nange kimwe nkubaza tugasoza pasteri abanza ari muntu ki
hanyuma akazaza kwegukana pasteur bishop watangira ari muntu ki akazaza gusoza ari bishop na apostle na prophète ubundi bitangira kuri wezina bigasoreza kuri hezina nje nicyo nashaka kwibariza ko njye kumva umuntu wa pasteur yahoza ari kimbe nge ngo muri ADPR bafataga abantu kabasengera ku budiyakoni ejo kumva babagize bamwarimo ejo kumva babagize ngo bakuru bitorero ejo kumva bamugize pasteur ngira ngo nuko byakurikiranaga bafite ahandi ho bigenda bite aba pasteur bose dufite aya mazina bayakuye bayakuye bamwe barabibikirwa abandi bakabyiha wagize ngo mubari mubari bwirukane wagize ngo hari uwimitswe neza uri bwirukane biragoye kuko afite itorero ashumbye afite abakristo be asavinga iby'ubugingo ariko nujya kureba urasanga bitwa za mayibo muri uyu mwuga aribo bagiye gutwarwa n'ibitangazo nibyo ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane ngira ngo turi kugana ku musozo rero ya twasoza ariko ngira ngo abakristo cyangwa namwe mudukurikiye mushobora gutanga igitekerezo aho muri komanteri niba ntacyo bibatwaye yego Genari kuzo Eminari kwihumure TV. Genari Joel wari kuyoboka mana TV. Nani tijoboka mana gato none ndivuyeho. Urakoze cyane. Tuye kwihumure. Nejo uzagaruke mwana nubatagufunga. Sawa.